Undi ninde? Abanyabyaha banyibagira vuba, nta nubwo mbibuka. Undi ninde? Minisita wa Health, Diane Gashumba. Ibi mbabwira, nkavuga ikintu kimwe kuri Evode, nkavuga ikindi kuri Munyakazi, nkaba ngiye kuvuga ikindi wenda kimwe kuri Diane Gashumba. Ntabwo ari ikintu kimwe, ntabwo ari rimwe, ni inshuro nyinshi bibaye. Umuntu agahendahenda, akinginga, akibutsa kenshi kenshi, umwaka ugashira, undi ukaza. Ejo bundi ikintu rero, ibyaha ni byinshi. Kubeshya, ukabeshya, ukabeshya no ku kintu gifite ingaruka ku gihugu, ku buzima bw'abantu, ukanga ukabeshya. Maze kubera kubamenyera, kubera ko mbazi, reka mbabwireho icyo kibazo cya Gashumba uko cyabaye. Sinzi ukuntu byanjemo mu gitondo mbyutse, nterefona bamwe mu bayobozi, ndetse bijya no kwa Prime Minister, ndavuga ariko izi ndwara, ibi bintu biriho, iriya virus iri mu Bushinwa, coronavirus, ndavuga nti by the way, tugiye kujya mu mwiherero. Mwiherero turi benshi, turi mu cyumba kimwe, turuzuranye, turasabana. Ndavuga nti ariko buriya twese badupimye tujya kujyayo, tukajyayo turi tuzi ko tumeze neza, ntimubwire Minisita wa Health twese abagiye kujya mu mwiherero Gabiro badupime, bampereho, bityo no ku bandi, without exception. Ubwo ariko hari hamaze iminsi bambwira ko twiteguye, aho twamenyera ko hari yatugezemo, ibintu byose biri ready to go. Hanyuma hagaruka message ivuga ngo ariko ngo urareba ngo ntabwo ari ngombwa, twagenda, ni ukuvuga ngo dushobora no gufashwa n'amashengesho tukigendera, tukabisengera gusa tukagenda. Umuntu yabwiye undi, aramubwira ati ariko, ati usibye ko, aramubwira ngo bafite kits, ibyangombwa byo gukoresha, ngo bishobora gukora guhaza abantu 3500, ngo ubwo nituvanamo 400 tugiye kujya mu mwiherero, turaba tubigabanyije cyane. Ngicyo nicyo gisubizo cya mbere. Umuntu aramubwira ati iby'iyo mibare ntabwo mbizi, ariko njyewe naguhaye n'ubutumwa, ati kandi ubutumwa buvuye kwa perezida ni na instructions, ati ibyo bindi by'imibare uvuga ngo ntabwo uri butange 400 kubera ko ufite 3500, ubwo uraba uvanyeho byinshi, ati ibyo ngibyo utelefone perezida ubimwibwirire. Ubwo burakomeza, ariko muri abantu babi. Ubwo natumye ntyo, natumye kuri minisitiri n'iki. Nari navuze mbwira uwo muntu, ndanamubwira nti: "Ubwire n'aba n'aka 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 b'inzego zitandukanye, harimo n'iz'umutekano." Hanyuma abantu mu nzego z'umutekano, umwe niwe wahisemo kohereza abantu bajya muri minisitiri ubwayo, muri minisitiri ya health, kujya kumenya uko tunifashe, hataza kuba harimo ngira ngo abo ngabo dukorana nabo bamaze kumenyera ko iteka urakurikirana, ugasubiramo, ukabaza bwa kabiri, bwa gatatu, kuko ibyo abantu bakubwira bwa mbere, kugira ngo bizabe ari byo ugomba gukurikiranira hafi. Ageze muri minisiteri, abo b'umutekano babazije abantu babikoramo, barabwira bati ko nta n'ibyo dufite, ibintu bishobora gukora ku bantu 95 gusa. Ibyo muvuga ni ibiki? Ubwo ariko ubwo ariho abibwirwa abo bashinzwe umutekano. Ubwo hagati ya minisita, ngira ngo, na director wa cabinet office yanjye, bari aho baroherezanya za message: "Nta bihari, birahari ibi gusa, niko ntibihagije, ibindi biraza mu gitondo." Ibintu biri aho bidafite aho bihuriye n'ibintu dufite. Hanyuma maze kubona iyo ripoti ivuye mu bantu b'umutekano, ndongera nyohereza muri Ministry of Health: "Ariko ko abantu bambwiye ngo nubwo muvuga ibintu bishobora gukora ku bantu 3500, ko bambwiye ngo mu by'ukuri hari iby'abantu 95, nibyo?" Ngo: "Ye," ngo: "Nibyo." "Ibi bindi se mwambwiraga, mwantumagaho, mwagiye mu mibare mukavuga ngo abantu 400 biraba bigabanyije, ubundi na 400 ntabwo mwabashobora kubakoraho kuko mufite 95, ibikora ku bantu 95 gusa?" Ngo: "Niko bimeze." Ariko ubwo byatwaye umwanya, back and forth, ibinyoma byuzuyemo ntibigira uko bingana. Ukuri kuza kuba ko ibihari ni iby'abantu 95 gusa. Baza minisita: "Bite, nibyo ndabyumva nabi, cyangwa hari ukubeshyera, cyangwa hari iki?" Ngo ni 95. Ngo urareba, agatangira noneho inkuru ndende zisobanura ibyabanje kuza, impamvu mwatwumvise nabi, byagenze gute. Ubwo ndavuga mwebwe abayobozi, mwebwe mudashobora no kuvuga ukuri, udashobora kuvuga ukuri, ibibazo dufite byakemuka gute? Ukuri ni wowe ugufiteho uburenganzira, ntabwo ari undi muntu. Ni wowe uzi ibyo uzi, ni wowe uzi ibyo utazi, hanyuma ni nawe uhitamo kubeshya, kubera ko ibyo utazi ukwiye kubimenya, ukavuga uti: "Hari ibyo ntazi, ibyo ntazi ntabwo ndi bujye kubeshya ngo ndabizi. Ibyo nzi nabyo ndabivuga uko bimeze, ntabwo najya guhimba nzi ibintu ngo mvuge ibindi bitari ibyo nzi."